ikaze mu kiganiro ubwiru bwa Bibiliya. Uyu munsi turerekeza mu gice cy'abahanuzi turaganira ku witwa Yona. Iyo wumvise izina Yona ishushikuza mu bitekerezo cyane uhita wumva umugabo wamizwe n'urufi kawana rubona mu mitekerereze yawe. Bitewe nuko ari inkuru ifitanye isano y'ibyo byabaye kuri Yona tugiye kugarukaho. Ni inkuru benshi bakuze biga ndetse banasomerwa mu ishuri ryo ku cyumweru Ecodim mu ndimi z'abanyaburayi. Yona yari muntu ki? Yona n'umuhanuzi ugaragara mu nyandiko z'amadini atatu yemera Imana imwe. Ni ukuvuga amadini y'Abakristo, Christianisme, imyemerere ya Kiyuda, Judaisme n'idini ya Islam. Abayisilamu bamwita Yunus, Abayuda n'Abakristo bakamwita Yona. N'umuhanuzi wa gatanu mu bahanuzi 12 bato bo muri Bibiliya yera. Igihe Yona yavukiye, haba amatariki n'umwaka ntibyamenywe neza. Gusari mu kinyejana cya 9 apfa mu kinyejana cya 8. Iki gihe wibuka ko babaraga basubira hasi. Yona icyo atandukaniyeho n'abandi bahanuzi agaragara nk'umunyantege nke utinya guhanura ku buryo bw'agatangaza mu gihe abandi bari biharamagara. N'umuhungu wa Mitayi na Rivka yamamariye i Nenewe. Uyu wari umujyi wa kera w'Abashuri ho muri Mesopotamia y'Amajyaruguru, kuri ubu nahitwa Mosul ho mu gihugu cya Iraq mu gice cy'uburasirazuba bw'umugezi wa Tigris. Wari umurwa mukuru w'ubwami bushya bw'Abashuri. Yari yaroherejwe n'Imana kuburira uyu murwa ko bitinze bizaza uzasenywa hari ku ngoma ya Yerobowamu wa kabiri hagati y'umwaka wa 786 n'umwaka wa 746 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Ahagana mu kinyejana cya 5 ushyira mu ntangiriro z'ikinyejana cya 4 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Yona yabaye umuhanuzi wahanuraga mu izina ry'Imana. Amateka agaragaza ko yahagurutse nyuma y'urupfu rw'umuhanuzi Elisa. Imana yaje gutegeka uyu mwene Mitayi kujya mu mudugudu w'Inenewi. Ni igihe ubunyamaswa n'ubugome buhambaye bw'abantu bo muri aka gace bwari burimbanije, maze Uwiteka amutegeka kubabwira ko yamaze kubatera imboni kandi ko bitazabagwa amahoro. Ijisho ry'Uwiteka ribariho ribagenda runono. Muri iki gitabo Yona mwene Mitayi yaranze niyashakaga kujyayo, ahubwo ho kwerekeza i Nenewe yahisemo gukatisha itike y'ubwato igana mu yandi merekezo y'isi. Imana ntiyakiriye neza icyo cyemezo cya Yona, iranamurakarira cyane maze ihita ifata umwanzuro wo guteza inkubi y'umuyaga wari mwinshi cyane utagira ingano mu mazi magari. Ibintu byatumye ubwato butangira gusimbagurika bwenda kuruhama. Nuko abasare bagira ubwoba bwinshi maze batakambira imana zabo ngo zize zibatabare. Umwe ku wundi atangira gutakambira imana y'iwabo mu gace k'iwabo akomokamo, naho gucikira hari hahari. Nyuma yo kubona amasengesho rudaca barimo, Yona yaje kubabwira ko asenga imana isumba izindi, imana yaremye ijuru n'isi. Anaberurira bamenera ibanga ko arimo ayihunga kandi yamaze gukwepa inshingano iyo mana ye yamuhaye, ndetse ko muri urwo rugendo arimo ayitera umugongo. Mu yandi magambo yayisuzuguye, yigiriye mu bindi. Abasare bamuhasi ibibazo byinshi ndetse bageraho bajya n'inama nawe bati none se tukugenze dute kugira ngo duhagarike umuhengeri. Yona ngo yaje kubamenera ibanga rikomeye ko amakiriro yabo ari ukumubebetana bagaterera iyo mu nyanja, bityo bakabona agahenge. Inyandiko nyinshi zivuga ko byari bibabaje cyane, hari umuhengeri cyane ndetse ubuzima bw'abantu bwari mu kaga, ariko abasare bamugirira impuhwe. Babaye nk'abategereza igihe gito ngo barebe ko byahosha, ariko kubera ko umuhengeri warushagaho gukara hari imbeho ikabije, amazi asimbuka yikoze ibicu, byari biteye ubwoba. Babonye bugarijwe ubuzima bwabo buri mu kangaratete, bateruye mwene Mitayi bajugunya iyo mu nyanja. Ituze ridasanzwe mu kanya nk'ako guhumbya byarigaragaje bariruhutsa. Inyanja yongeye gutuza, imivumbi irashira, inzira y'amazi irongera iba nyabagendwa. Mu kumiranye rimwe na Mitayi haje urufi runini rwa muyongobeza yisanga mu nda yarwo, gusa ntirwamukanja kanja.
amazi iminsi itatu n'amajoro atatu mu nda y'icyo gifi yatangiye kwicuza kwanga kumvira Imana ngo yerekeze inenewe umurwa wari wuzuyemo imidugararo ihambaye. Yasenze Imana cyane aratakamba mu gifu cy'urufi, Imana iramwumvira igifi kimuruka ku nkombe y'inyanja ahantu heza humutse. Nyuma y'ibyo Yona yagiye kibuno mpamaguru inenewe atuje rwose yumva ari umugabo witeguye kujya mu butumwa bw'iyamutumye. Byaje kurangira b'inenewe bihanye bumviye Uwiteka bahindukiye bumvira ijambo rye. Iki gitabo cy'umuhanuzi Yona cyerekana neza neza Imana nk'itinda kurakara ndetse n'ubutarondoreka bw'imbabazi zayo ku mwana w'umuntu, ndetse ko yashakashatse umwana w'umuntu ntawe yayicikira. Imana ntiyacogoye ku bantu b'inenewe ndetse na Yona ubwe, ijisho ryayo ryakomeje kubakurikirana kugira ngo isohoze umugambi yabagambiriyeho kera isi itararemwa. Igitabo kandi kigaragaza uburyo Imana itagamije kwihorera ku bantu bayicumuyeho, ahubwo ko ari umubyeyi witeguye kuburira abana be ngo bamwemere bamwakire nk'umubyeyi, harimo guhendahenda guhambaye kudasanzwe. Ifi yamize Yona si samake isanzwe turya, ahubwo n'ubwoko bw'ibifi binini birenze kwitwa ifi. Ni ibikoko bibarirwa mu muryango w'inyamaberezo mu mazi, Dag Gadol, bisobanura urufi rwa rutura, giant fish, ibyo wageranye ubu ngubu nk'izitwa za balen cyangwa se shark mu ndimi z'amahanga. Mu muco w'Abanyaturukiya hari insigamigani bita Yunus Baligi, bashaka kuvuga Jonah fish cyangwa se igifi cyamize Yona, baba bashaka kuvuga umugenzi wo mu bwato ushobora kuzanira umwaku ubwato aba burimo bari kumwe nawe bakarohama, cyangwa se umutera mwaku. Iyo mvugo kandi hari igihe ikoreshwa mu makompanyi atandukanye bashaka kuvuga umuntu runaka uyigeramo igahura n'ibibazo, baragira bati kanaka ni Yunus Baligi cyangwa se umutera mwaku nka Yona. Kuki iki gitabo cya Yona ari ingenzi muri Bibiliya? Nkuko nagiye mbigarukaho kenshi mu kiganiro Ubwiru bwa Bibiliya, nuko umuzingo wa Bibiliya wose uko wakabaye ni ukuvuga ibitabo 36 bikubiyemo ijambo ry'Imana, ni ukuvuga ubwiru bwa Kristo Yesu, jambo w'Imana. Nibyo bigenda bivuga, inkuru zose zuzuyemo Kristo. Bibiliya yuzuyemo ubuzima bwa Yesu Kristo mu nkuru zitandukanye, mu bisa n'imigani n'ibisingizo n'imizimizo mu mvugo shusho zihambaye mu rurimi n'amarenga. Imana yagiye yifuza kumenyekanisha jambo wayo uherekera kose kubera bayo cyangwa se abahanuzi bahanuraga mu bwoko bwayo. Jambo wahanuwe kuva kera, uwo muri we byose niho byaremewe kandi bibeshwaho nawe. Ibyo bisoma mu gitabo cy'Abakolosayi igice cya mbere kuva ku murongo wa 16 na 17. Sintinda kuvuga kuri jambo w'Imana kuko wamuvuga bwacya bukira ibinyejana bigahereza ibindi mikono, isanzure rigatangara. Impamvu nyamukuru y'iki gitabo ni ishusho ya Yesu Kristo muri Yona, ubwira ubuhambaye. Iyi nkuru mu mbaraga z'Imana irashaka kuducira amarenga neza neza yuko nyuma y'iminsi 3 n'amajoro 3 habayeho kuzuka kikunkumura urupfu mu nda y'urufi. Bihishura ibyabaye ku mwami wacu Yesu Kristo wapfuye urupfu ntirwamuherana. Nyuma y'imitaga 3 arazuka, mu kuzuka kwe abantu babonye agakiza mu buryo budakuka. Ni inkuru y'ingenzi cyane mu mateka ya Gikristo ndetse n'abizera muri rusange. Ubutaha tuzagaruka ku mvugo ya Yesu Kristo yari kubiye mu nyigisho yatanze mu butumwa bwiza bwe uko bwanditswe na Matayo ibice 12 umurongo wa 38 kugeza ku wa 40, akomoza ku cyitwa ikimenyetso cya Yona. Iki ni ikimenyetso ki? Ubutaha nzabigarukaho mu kiganiro. Kora subscribe, ushyireho comment, share, ubisangize abandi. Ubundi ubasha gukurikira ikiganiro Ubwiru bwa Bibiliya, ubone n'ibindi biganiro twakoze mu nsanganyamatsiko zitandukanye n'ibibazo bibaza muri Bibiliya. Utwandikire icyo yifuza twazagaruka ubutaha, amateka y'umuntu runaka dusanga muri Bibiliya ndetse n'ibindi bitandukanye. Ntugacikwe n'ikiganiro Ubwiru bwa Bibiliya. Twagarukaga ku mateka ya Yona ndetse naho ahuriye na Yesu Kristo. Twagiye tugaruka ku nkuru irambuye ye, dusoje tureba aho ahurira na Yesu Kristo. Umwuka w'Iteka akomeze kubazaho ndetse no guhishurirwa guhambaye. Mwakoze cyane kubana nanjye. Ndi Isa Noel Kanijabo. Toda.